FAN TV. Ariko buriya nta kintu mubonamo mwebwe. Njye maze kwiheba rwose, sinzi uko bimeze. Korona genda, turakwamaganye. Korona genda, turakwamaganye. Hoshi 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 hoshi. FAN TV. Ndangije mbonye ya ntumwa yabikoze, ndavuga nti ha, akimara kumbwira ko Baraguha ku kabumbu. Merci chérie. Ko biba bitaryoshye cyane se? Nuko. Nuko ndangije mbonye ya ntumwa yabikoze, ndavuga nti ni nawe rero ugomba kuzamba bugufi hafi yanjye, kandi koko irabikora ya ntumwa yanjye nayo N'uyu perezida wa Amerika niwe nde? Perezida wa Amerika ninde harya? Trump. Trump rero niwe niho ngo yatekewe. Niho bayitekeye kwa Trump mu Arayikanika. gikoni cye. Arayikanika, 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 ashyiramo jeke. Amaze kubona yuzuye, nimba yarabacitse, ibafashe mu Bushinwa, maze irabatigisa. Abashinwa nabo bakayikubita amaso bati: "He, aho iturutse turahazi." Barayikanika, barayikanika, nabo barayikanika, ibiragiye no mu Banyamerika ngo do. Po ikubitayo. Ikubitayo. Noneho ibicika biracika. Barapfa, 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 kugera n'aho Trump ajya kubaza Ubushinwa ati: "Nimutubwire agati mwanyoye, twebwe ibyacu byacikiye ku rucunshu." FAN TV.